ariko mukanya hari ikintu temo cha YouTube nyine ariko nabyo urabikora kandi urabicuruza ni nakazi wahanze kikora n'ubuhanga ariko nanone kagezweho kaka ne tuvuga ngo nakazi ko mu bihe by'ikoranabuhanga no kuvuga ngo ikintu nje nashatse gukora ubundi natangiye nzamurira nyine impano z'abantu zisanzwe muri rusange nakakira nk'umuhanzi yakoze nk'indirimbo yayikubita kuri Facebook cyangwa no kuzindi mbuga no kuri YouTube ukabona imaze nk'umwaka wose itari yagera nibura itari yanarebwa n'abantu bageze no kwijana ndavuga nti ibi bintu rero hari uburyo umuntu ashobora kubikora ndagenda nyine mbaza amakuru ajyatandukanye biza kugeraho rero nza kuba mu YouTube partners nyine mbese ubu ndi umufatanya bikorwa wa YouTube kubera ko ubu ngubu ndi umuntu ushobora gucuruza imbuga zijyanye na YouTube cyangwa nkazizamura ku muntu ufite nka YouTube channel nkaba nayizamura igatangira guhembwa ku bantu wenda batazi kugira ngo itangire guhembwa iba yujuje iki no kuvanga icyambere ugomba kuba warasizeho ibihangano bidafite copyright ikindi cya kabiri uko umuyobozi mukuru wacu w'igihugu adushikariza kwihangira umurimo niyo mpamvu ubona ko dukora ibintu byitaruje bitandukanye imana yabahaye igihugu yabahaye ubuzima nk'ubw'abandi bantu ibaha ubwenge ibaha imbaraga igisigaye ni ukubishyira hamwe tukabikoresha oya nta kibazo hano akazi gasanzwe kuri nta kazi gasanzwe dukora ibintu bitandukanye akazi ni akazi buriya nta kazi k'umunyagara kabaho kazi ni kazi utamu wa kazi ni pesa akazi kamaze kwinjiza ku bintu byinshi nk'ubu ngubu nkakuramo ubuzima bwanjye bwose n'ubw'umuryango wanjye waba utekereza ko hari akazi gasuzuguritse shyira amatsiko mu kiganiro kazi ni kazi kuri radiyo rwanda kuva ku wa mbere kugera ku wa gatanu uhinga mu murima we ntabwo asigana kuki umunsi Radio Rwanda ukomeje gutega amatwi nitwa Turatsinze Bright turacyari kumwe muri aka kanya nk'uko twabibararikiye ndetse twanabisezeranye yuko turibuze guhurira kuri izi mikoro muri aya masaha nk'imfura ndabashimira ko mwabyubahirije mukahanambira mukahaguma kugira ngo tuze kongera tubane nanjye ntabwo nishi iryo sezerano nagumye ntegereje kugira ngo twongere duhure ndashimira abagenzi banjye bakomeje guhererekanya izi mikoro batugezaho ibiganiro bitandukanye by'umwihariko twumva amakuru atandukanye haba mu mikino ndetse na kura sanswa vugwa hirya no hino ku isi ngarutse kugira ngo tuganire ku buryo bwo kwiteza imbere turebere hamwe uburyo abanyarwanda hirya no hino bakataje mu guhanga imirimo bishakamo ibisubizo kugira ngo bahakazi abandi benshi baba bakomeje kubana natwe abantu mudukurikiye mwese ndababwira ngo iki kiganiro kize kubanyura kandi kibaryohere nizere ko muri buze kugihahamo ubumenyi butandukanye hagati aho nyuma y'iki kiganiro ritumara kucyumva ndagaruka kuri izi mikoro noneho tuze gusangira ibitekerezo mwakuyemo biribuze kubafasha kubaka u Rwanda twifuza rushingiye ku guhanga umurimo no kudategereza akimuhana Prugezi wanjye Pascal Nyandwi yerekeje hano mu mujyi wa Kigali noneho agana hari ya Kimironko aganira na bamwe mu babashije guhanga umurimo ubu barakora bariteza imbere bamuganiriza uburyo babikoze munyemerere tubigireho Nitiganiro kazi ni kazi kuri mikono yewe ni P7 hanyuma rero twerekeje Kimironko ni mu karere ka Gasabo turi munsi y'isoko rya Kimironko turi kumwe n'umusore hano umusore akora akazi ko gukamera kamera mu bukwe ndetse n'ibirori bitandukanye akaba ari umwe mu basore bihagiye umurimo ikindi nuko uburyo bwo gukora aya mafoto yo mu bukwe ndetse n'uburyo bwo gukora video yo mu bukwe cyangwa se ari amashusho nyine yo mu bukwe barayafataga yatunganya hanyuma akaba ashobora no kubyigisha nakazihangiye nakazi amazemo igihe ari n'ibindi bintu akora bijyanye n'ikoranabuhanga yatubwiye yihangiye mu murimo byo kugenda ashinga ziriya mbuga zicuruza za YouTube hanyuma akaba yazigurisha kanaka nakazi yihangiye cyangwa se akazicuruzaho nyine birumvikana reka twumve uburyo ikoranabuhanga naryo arikora ariko reka tubanze turebe aka kazi ko gukamera mu bukwe ko gufata amashusho mu bukwe abikora gute
na mukameramari nyine birumvikana nikafotoza nyine nkuko dukunda kubyita reka rero twumve uburyo yatekereje ibi bintu n'uburyo abikora amazina yanjye yababyeyi ni Tuyisenge Vincent ariko ayo bamenyereyeho ni MC Vincent Brown kubera ko nayoboye n'ibintu by'ibirori mbese nkunda no kuyobora nayo n'ibijyanye n'ibirori nyine ubukwe ibirori bitandukanye ibintu nk'ibyo ubundi no kuvanga ibi bintu byo gufotora no gukora ibintu bijyanye na video nabitangiye 2011 dufotoza tura dukamera nyine twa rero sino dukamera twaru twa parade dukoresha ama tuno tubuye twudupire kereye twabagaho mbere biza kugeraho nyine umuntu agenda azamuka bigeraho umuntu akagura kamera akagira gute akajya mu bukwe nyine agashutinga urumva ni ibintu byagiye bitangira umuntu bimwe na rimwe naguhamagara kubera gukoresha zira kirishe za kera abantu bazikoreshejeho barabizi ugakoresha kirishe ugafotora ifoto ntuzi ngo ndayiza nisa gutya ukazategereza ko bayihanagura rimwe na rimwe kanasanga yapfuye bikazasaba gusubira gufotora umuntu ubwo urumva nyine iterambere naryo hari ikintu rigenda rizana ariko ubu ngubu urafotora ifoto ukamenya ngo ni nziza cyangwa nimbi ukaba wayisiba ukaba wafotora indi urumva rero ibyo ni ibintu nyine nabyo bigenda bidufasha gukarifyinga umwuga wacu cyangwa se kunoza nyine no kuvuga ngo rero njya gutangira gukora ibyo ngibyo n'ubuzima urabyumva nyine hari igihe ubuzima bukora iyantahantu ugatuma ukora ikintu byo nanatangiye kubikora gufotora urumva 2011 hari kera nta naho nari narabyize gusa nuko nabonaga agapareyi gutyo nkumva ko nafotora ukajya hariya bitandukanye n'ubu ngubu buvuga ngo urajya kuri machine editing ifoto cyangwa se uyikorera uko ushaka kuyikoresha mbere ho urumva byari bigoranye ariko ukurikije nyine urwego maze kugeraho ni ibintu nyine nshobora gukora nkabikora kinyamwuga kavuga ngo nshobora gukora ifoto nkamenya ko nyikoze neza cyangwa se nyikoze nabi cyangwa ko nyifotoye neza bitewe n'ikoranabuhanga nyine umuntu agenda yiyungura nyine bitewe na digital time nyine tugezemo hanyuma amafaranga yo kugura pareye ya mbere wayaguye hehe urumva pareye za kera nubwo zabaga zinahenze ariko ntago zabaga zihenze cyane na hari gihe nakundaga korora inkoko nkagirirwa nk'amahirwe igaturaga yamara guturaga nyine nkacunganwa nuko zimaze gukura zamara gukura nkagukusanya zose nyine nkagurisha bitanguraga kamera nyine gatoya icyo gihe nakaguze niba ari 200 ingahe urumva hari na kera muri za 2011 nibwo nari nkirangiza primeri basi mpitafatiraho rero nyine ndagenda nzamuka gutyo uko ngenda mbona utwo dufaranga ngenda nisumbura ubu bigeze ku rwego nshobora kugura nibura kamera ya miliyoni enye reka turi ukuntu byagiye bikura nibyo uravugira uti bimaze kugera kure miliyoni enye ukazitanga ukagura kamera byose ari ukugira ngo ukore nyine umwuga wawe ubundi byagiye bikura gute no kuvuga ngo amafaranga uburyo nayabonaga iyo ukoreye umuntu neza ahita kurangira undi wenda nk'ubu ngubu niba nje nkagukorera ukaba ufite ikiraka cyangwa se ufite ikirori cyangwa ufite anniversary ufite nyine ibintu by'ibirori bitandukanye nje nukuza nkagikora wabona ko nagukoreye neza ugahita umpa n'undi urumva rero nk'iyo umuntu nyine uko bigenda baguhererekanya gutyo ukorera make ya hariye ejo ugakora ndi hariye ejo ugakora ndi hariya ugenda ukusanya nyine ukabona birisunika no kuvuga ngo niba nkoze nk'indirimbo y'umuntu cyangwa se ngakora nka video y'umuntu cyangwa se ngakora nk'ubukwe bw'umuntu umuntu akagwa nk'3000 kujya gufotora mu kirori urumva ayo mafaranga byanze bikunze ntago aba ariko uri buya spending muri cya kirori kuko ayo wa spendinze cyangwa watakaje wayatakaje ugura kamera noneho rero ayo yinjiye nawe ugomba gutekereza nk'umuntu mukuru ukavuga ngo aya mafaranga nakayakojeje iki ukagenda rero uyashyira kuri konti nyine ugenda ubika basi nza kubona rero ngize muri miliyoni zingahe kajya ngenda ngura ibikoresho ubu ngo bumaze kugura ibikoresho byo kuba amamashini angahe n'ibikoresho nyine byose byo nshobora kwigishirizaho umuntu ku buryo nshobora kuvuga ngo umuntu aje kwiga video production cyangwa se arashaka gukoresha ikintu runaka ntagira ikibazo nyine cyo kuvuga ngo ndagikorera kuki cyangwa ndagikorera uri umwe mu bakameraman cyangwa se mu bantu bafotora ubukwe tujya tubona hirya no hino mu bukwe bahetse ibikapu bafite za pareye ubwo none n'iziri ampareye nyine zifotora zibarusha n'ibiro kirekire uburi umwe muri abo bantu nyine birumvikana ariko muba muri ku kazi tuba turi ku kazi birumvikana kubera ko atari akazi ntago twakakagiye kuko niba hari n'ikintu cya mbere kinabaho
mu myuga yose nakoze cyangwa se mu myuga yose nabonye uretse wenda kuba warize nka za masters cyangwa warize ibindi bintu birenze nta kindi kintu kibaho gishobora kwinjiza amafaranga nk'ayo video production yinjiza twita baga photos niko tubita ubundi nta kintu gishobora kwinjiza amafaranga nkari kuko ushobora kujya gukavaringa ubukwe bw'umukire agahita gukubita nka Emilio de Samir bitewe nibyo nyine uri bumukorere na nibyo akeneyemo ibintu nk'ibyo urumva rero nta handi hantu nta kindi kirako ushobora kujya gukora wenda sindikereka niba ari nk'ibyo gucuruza nk'amabuye y'agaciro cyangwa iki ariko nzi ko nta kindi ushobora kujya gukora ngo ku munsi winjize nibura Emilio de Samir birumvikana na amafaranga nyine uburi gukorera ariko abantu rimwe na rimwe bifata nk'ibintu biciriritse bakaba ngo bagafotoza abo ngabo nkaho mutari ku kazi ariko ba muri ku kazi kandi kinjiza amafaranga buriya ubukwe mu bukorera ngahe mu byukuri niba atari ibanga ubukwe biterwa cyane cyane ntago wavuga ngo hari uguha 300 hari uguha 500 hari uguha 800 biterwa we n'ibyo akeneyemo kuko hari igihe abakeneye wenda amamontaje akeneye ibintu bitandukanye cyangwa se nanone hari igihe umworohereza bitewe n'urwego ariwe akakubwira ati njewe mfite ubushobozi ubunubu nkeneye wenda kuko urabona hari igihe dushobora nko kujya nk'ahantu tukagenda turi nka timu turi nka bane cyangwa batanu urumva rero icyo gihe ntago tuzaguca amafaranga nk'ahantu twagiye turi babiri urumva dushobora kugenda hari umuntu uri bufata amahayirayiti hari umuntu uri bufate video hari uri bufata amafoto ubwo rero urumva iyo mugiye muri nka timu amafaranga bayiyongereye hari umuntu rero iyo yatanze amafaranga makeya nyine ukora ibiri ku rwego rwe tukagenda turi nka babiri ariko kuko nyine amafaranga abamenshi bikurikijwe nibyo wakeneye nibwo nyine urumva amafaranga nayo ahita yiko kuko urumva ntago twahaguruka turi batanu ngo buvuga ngo turacyahagurukira muri 300 hariho nabo nsigaye mbona bahitamo kubukwe bwabo bujya kuri YouTube abantu bakabureba buri live ubwo ibyo nabyo ni cyacu ni nyine cyongera ko murahaguruka muri benshi nk'uko bivuga tugahaguruka turi team urumva umuntu ukeneye live streaming nyine yuko ubwo bukwe biri ko byose biba biri kunyura kuri YouTube live biba bitandukanye ntago uzajya kumuca 300 cyangwa 200 nk'umuntu ukeneye amafoto gusa na video uzajya hano muri staff ukeditinga ubundi ukamuhereza video irangiye ariko burya bya bintu birimo amafaranga abantu babikora nyine ubibona akabona rimwe na rimwe turi kugenda mu misozi n'ivumbi ryaturenze akabona ugendesha amaguru hari n'abantu baba batumva ko twanagendesheje amaguru ngo ntitwagakwiye kuba tukigendesha amaguru ariko akazi tuba dukora ko nyine kaba katwemerera gutuma tugendesha amaguru kandi atari uko twabuza yo gutega cyangwa atari uko twabuza y'imodoka ariko bigatuma twebwe twemera nyine kujya hahandi hose hageze kuko twebwe kazi ni kazi nyine icyo dukeneye ni amafaranga ntabwo icyo dukeneye ari ukugira ngo twikubite ibyangwe tugende kumwe bavuga abiki gihe bavuga ngo ni ibyangwe ngo twiyambike neza ngo kugira ngo gusa tugira ahubwo twebwe dukeneye ifaranga rimwe na rimwe hari n'umuntu mushobora guhura mwahura akakubona wambaye nabi kavuga turi yabanza atari wawe ndi nahoze numva cyagiye ariko n'ubundi abakiriwe kuko ikibone inyuma gitandukanye n'ikiri mu muntu hanyuma rero wowe urabikora ufite iyo timu yose mushobora guhagurukana niba ari ufotora amafoto asanzwe niba ari ufata kamera video nyine wawundi ukeneye live streaming niko mubyita gushyira kuri YouTube hanyuma abantu bakabireba live ibyo byose urabifite ni ibintu wagiye wubaka buhoro buhoro ni akazi wagiye wihangira ariko mu kanya hari ikintu temo cya YouTube nyine ariko nabyo urabikora kandi urabicuruza ni na akazi wahanze k'ikoranabuhanga ariko nanone kagezweho kakandi tuvuga ngo ni akazi ko mu bihe by'ikoranabuhanga ni ukuvuga ngo ikintu njye nashatse gukora ubundi natangiye nzamurira nyine impano z'abantu zisanzwe muri rusange nakakira nk'umuhanzi yakoze nk'indirimbo yayikubita kuri Facebook cyangwa no ku zindi mbuga no kuri YouTube ukabona imaze nk'umwaka wose itari yagira nibura itari yanarebwa n'abantu bageze no ku ijana ndavuga nti ibi bintu rero hari uburyo umuntu ashobora kubikora ndagenda nyine mbaza amakuru agiye atandukanye biza kugeraho rero
nza kuba mu YouTube partners nyine mbese ubu ndi umufatanya bikorwa wa YouTube kubera ko ubu ngubu ndi umuntu ushobora gucuruza imbuga zijyanye na YouTube cyangwa nkazizamura ku muntu ufite nka YouTube channel nkaba nayizamura igatangira guhembwa ku bantu wenda batazi kugira ngo itangire guhembwa iba yujuje iki no kuvuga ngo icyambere ugomba kuba warasizeho ibihangano bidafite copyright ikindi cya kabiri ukambwira ngo ninicare hamwe ntago nayafata ariko ni ku munsi cyangwa ni muri weekend ntigeraza ko aribwo mubona akazi ke kajyanye n'ibindi by'ubukwe no gutunganya ama video nyine y'ubukwe iyo mvuze ku munsi ntago mba mvuze ko buri munsi kiraka kiboneka kuko navuze ko hari n'igihe ntajya muri ayo muri ako kazi bikaba ngombwa yuko ndi bukorere n'ibindi nkabikorera kuri tere nyine aho nkorera hano Kimironko bikaba ngombwa rero yuko ari aho ngaho ndi kubikorera cyangwa se ndi gukora n'ibyo by'imbuga nkoranyambaga hari uburyo bwo kuzikereya kugira ngo nyine mfate amafaranga nzishoremo zibe monetize nzigurishe zaramaze kuba monetize urumva rero ibyo byose nta kuba mvuze ngo ni ku munsi ariko nanone ntabwo icyumweru cyangwa ibyumweru bibiri bishobora gushira ntarabona mwikiraka kimwe cyangwa bibiri urumva rero nukaba wujuje abasubscribe cyangwa bakoze subscribe kuri channel yawe bageze ku gihumbi kandi ibintu wasizeho bikaba byararebwe amasaha ibihumbi bine ibyo byose rero iyo utabifite gufasha kubibona mu minsi itarenze 12 ku buryo ushobora kuvuga ngo channel yanjye mu minsi 12 niyo waba uyifunguye uyu munsi singombwa ngo ube warayifunguye kera niyo waba uyifunguye uyu munsi guhera uwo munsi uyifunguye ukavuga uti ndashaka ko we Vincent Brown nzamwerera iyi YouTube channel mu minsi 15 yonyine ubu watangiye guhembwa no kuvuga ngo iyi imaze kuba monetize nyine no kuba yamaze kwemererwa na YouTube kuba yatangira kwinjiza amafaranga we ni ukuvuga ngo ubwo ako kanya icyo usizeho nyuma yuko maze kuba monetize gitangira kwinjiza amafaranga ndetse nibyo wasizeho mbere ubirebye nyuma yuko maze kuba monetize nabyo utangira guhembwa ubundi iyo wenda ushobora kubudakurikirwa ushobora kugufasha kugusharingira gupromotingira nyine ibyo bita YouTube promotion tukazamura YouTube yawe nyine ikazamuka ku rwego uyishaka ubitewe n'amafaranga ufite nibyo wise gucuruza channel za YouTube nyirango abantu barabizi gushinga urubuga n'uburyo wenda ushobora kuruzamura ugashyiraho ibintu bikarebwa ukazagiraho uhembwa ariko wowe wabikizemo imbaraga uravuga uti reka mbicuruza ariko ubundi ufite inzira ucamo ukabikora bikazamuka ukazigurisha munakayikorero nibyo nababwiye ko ubu ndi umufatanyabikorwa wa YouTube cyangwa se YouTube partner ubu ni ukuvuga ngo njye mfata amafaranga yanjye nkayashyira kuri konti bakayavunja mu madolari ngahita nishyura YouTube bitewe n'ayo nshaka kuyishyuramo noneho nkayisaba serivisi y'uko nshaka ko iyo channel imonetize urumva ibirirego cyangwa se bitubahirije amategeko ntabwo YouTube yakumonetize bivuze ngo rero ibyo biba byizewe biri safe 100% kuko YouTube ubwayo niyiguha monetize zasi kuko no kugira ngo igihugura turabanza tukayandikira nubundi cyangwa se ibyo bita kwa applyinga tukaapplyinga tukayisaba yuko iyo cha nimwe nitize ikabanza igafata igihe cyo kuyisuzuma byabona ko ibyo bintu byubahirije amategeko koko ikajya guha monetization niba myumva neza wowe urashora cyanuka yikurikirana yeza wenda abantu bayirebye yujuje byangombwa byose byo kugira ngo ihembwe ibe monetize nkuko bivuga je no kuvuga ngo mfata link yawe cyangwa se link ya channel yawe nkayiha YouTube kuko mba mfite ahantu ndi buyinyuze nkayiha YouTube nkayisaba yuko ibyo byose iri bubikore mu minsi 15 biba birangiye ku buryo channel yawe iba yamaze kwemererwa gutangira guhembwa ubundi minsi 15 niyo myinshi numva no bucuruzi nyine wakurikiranye ukavuga uti ubu nabwo bushobora kuvamo amafaranga hanze ya kamera cyangwa se kwa gufotora abantu mu bukwe kwa kuba gafotozi na bya bindi byose batu urumva no kugira ngo ubundi ntago wakora ikintu kimwe kuri kino gihe ngo zavuge ngo kizagutunga nubwo bawumva tuba tuvuga ngo dufite amafaranga angana gutyo ariko nubundi urumva niba duhagurutse turi batanu nkinjiza miliyoni 1,200,000 ntago ndi buyarye njyenyine kuko urumva nabo batanu n'ibikoresho twajyanye nabyo biravariye niyo mpamvu rero ayo mafaranga yose gukora turi team naravuze nti ntago nshobora gukora ibi ngibi byonyine igihe wenda ntagiye mu bukwe cyangwa ntagiye mu bindi birori bitandukanye nshobora no kuba ndi gukorera ku kazi ubundi noneho nka umuntu ukeneye nko kuba yazamura channel yiwe
cyangwa se n'umuntu yikeneye yarabaye monetize wakaba ashaka kuyigura araza tukamwizo twamonetije cyangwa se twamaze nyine izamaze kwemererwa guhembwa wakishyura tukayimuha byose byujuje ubuzifite nyinshi banzifite nyinshi uyishatse rwose araza tukumvikana tugahita duhindura imyirondoro tugahindura n'amazina ubundi wagatangira kuyikorera hatangira kwinjiza kokanya kuko niba hari ikintu abantu bibeshya ari ukuntu umuntu yibeshya ngo ngiye ngo nzakora ngo mpaka ibaye monetize ushobora no gukora imyaka 4 cyangwa 5 utari wagira kandi mu gihe ushobora kuza tukayiguhera makeya mu minsi 10 ningaho ukaba watangiye kuvuga ngo ndatangira gukira igita amadolari ya YouTube no uyu burisha ngaho ubwo ngubwo ntiyatangiye kuba monetize no kuvuga ngo aho ngaho sinzi ko ndivuze kubabwira igiciro cyayo kubera ko hari igihe umuntu aza bitewe n'urwego ariho akagutakira bigatuma uyimuhera makeya rimwe na rimwe hari igenzi itanga no gufasha abantu nyine nka mbese nkazishyira ku giciro kiri hazi hanyuma rero tubonye ibintu bibiri ukora ni inzira ziza n'amafaranga ngiye niko nzita kamera kwa gufata kamera ukayiheka ukajya mu bukwe uvuga uti ngiye gufata ifoto y'ubukwe bw'aba bantu amafoto kayafata mu video kazicara ukayatunganya ukabaha amafoto yabo ndetse na filime y'ubukwe bwabo nyine ukayibaha ako karu ku ruhande buri weekend wawagiye na team yawe niko tubwiye ufite team y'abantu batanu mujyana uri gafotozi w'umwuga niko tubivuga ariko icyo kintu nacyo ukagikurikirana ibi bintu ubifatanya gutari imyuga ibiri se numva ari umugumwe ugoye n'ubwo bucuruzi nabwo ugusaba gukurikirana ibi bintu rero kuvuga ngo kubifatanya urabona nk'ibi byo go umuntu ashobora kuba shaka wenda YouTube channel akavuga ati ndashaka YouTube channel cyangwa se mfite YouTube channel nshaka kuzamura we muha konti cyangwa se nkamuha telefone agashyiraho amafaranga yamara kuyishyiraho amafaranga akampa link yiwe kuri YouTube ya YouTube ubwo imbonereho no gusobanura mbere nabitangiye bigoye kugira ngo usobanure umuntu mbese upfe kumwumvisha ngarapfa gutinyuka kohereza amafaranga kumva ko mbese rimwe na rimwe uri umutubuzi ushobora kuyarya ushobora kugira gute bitangira bigoye ariko ubu ngubu basigaye bagira icyizere kubera ko baba babona nyine dukora ibintu byizewe kandi n'abahanzi benshi maze gufasha akaza rwose nkamukorera YouTube channel aho waba uri hose utaririye yukuza gwishyura amafaranga yawe byizewe biri sefu hari nibyo mba nkorera online urumva wiyo iyo maze kwishyura kampa link ya YouTube yawe mpitanye ha YouTube nubundi namara kuyiha ikakuzamurira bya bindi warukeneye ugahita utangira guhembwa urumva rero ibyo nanabikora nanashinze kamera hari ya kuko ntacyo niyo naba ndi kuri kamera ndi gufotora cyangwa ndi gukamera ubukwe ntaho biba bibangamiye gushyira ka YouTube link mu ka box baguhaye ugahita wa applyinga ni ibintu byoroshye tanafashe n'iminota ingahe iyo cyo nyicyo twari tugitinze ko kubera ko nacyo ni ikintu uri gukora kandi kikwinjiriza ariko reka tugaruke kuri kakazi ko gufotora kamaze kukugeza kuki noneho naka ngaka kaza kakunganira koko umucuruzi wa YouTube nyine nkuko wabitubwiye no kuvuga ngo umuntu abafite ibikoresho ubumaze kugura ibikoresho birenga ibya miliyoni zijyanye n'uyu mwuga mba ndi gukora byo ku ruhande n'uburyo umuntu abaye mbese iyo ni imitungo yanjye bwite ibi bisanzwe ariko nayo iri nko muri miliyoni nibura nka 30 ayo yose nayo nagiye nkura muri ibi ngibi byo gufotora no gukamera no kuba nakora video y'umuntu cyangwa se n'ibindi bitandukanye no kubyigisha gutya umuntu akavuga ati ndashaka kwiga video production niko tubyita akaba yaza tukabimufasha kubyiga ibyo byose nta handi byaturutse ni muri uyu mwuga ubwo mwebwe muravuga muti twebwe turaba cameraman ariko hanze tukabita bagafotoza ubundi iyo mvuze video production abantu bahita babyumva nuko nguko haba harimo byinshi ugomba kwigamo gufotora gukora indirimbo ukushobora kujya kuritera ugakora indirimbo y'umuntu ukaba wakora filime ukaba wakora ikinamico cyangwa se mbese guko ubwo reka tubishyire muri filime kuko ikinamico ibikinamico kuko ari radiofoni nyine bino byo ku maradiyo ariko iyo yamaze kujya kuri tele yashutinzwe nibyo twita nyine filime kuko iba yafilimwe ariko n'ubundi byose biba bisa nkaho bijya kuba bimwe ubwo rero no kuvuga ngo ibyo byose nibyo twita video production byose urabyiga ukiga kuba wakora indirimbo kuba wakora filime kuba wakora amafoto byose muri rusange nyine nibyo twita video production nyine nabyo ndabyigisha wowe akazi kawe ni akazi kajyanye n'amashusho n'amajwi ya
kuyavanga kujya kuri tere cyangwa se kujya ku hanze aho habereye muri ukabufata video ukaza ukayitunganya ariko watubwiye ko nyine nibyo warugezeho ushobora no kubyigisha umuntu akagenda akabikora nicyo ukora buri munsi nicyo kiguha amafaranga nicyo kimpa amafaranga buri munsi kuko urumva nta kindi kintunze ubu nta nubwo ushobora kumpa umbwiye ngo reka nguhe akazi ka 300 ku kwezi cyangwa 500 ze wicare hamwe ntago nagakora kubera ko byonyine niba yo ngayo nshobora kujya gukora nkavuga ngo nakuyemo expense zose natakaje nkavuga ngo 200,000 ndabyinjiza ku munsi n'ese ubwo urumva wambwira ngo uranyicaza hasi umpe 300 cyangwa 500 ukambwira ngo ni nicare hamwe ntago nayafata ariko ni ku munsi cyangwa ni muri weekend ntigeraza kare bwo mubona akazi kenshi kajyanye n'ibindi bya by'ubukwe no gutunganya ma video nyine yubuka iyo mvuze ku munsi ntago mba mvuze ko buri munsi kiraka kiboneka kuko navuze ko hari n'igihe ntajya muri ayo muri ako kazi bikaba ngombwa yuko ndi bukorere n'ibindi nkabikorera kuri tere nyina aho nkorera hano Kimironko bikaba ngombwa rero yuko ari aho ngaho ndi kubikorera cyangwa se ndi gukora nibyo by'imbuga nkoranyambaga hari uburyo bwo kuzikereya kugira ngo nyine mfate amafaranga nzishoremo zibe monetize nzigurishe zaramaze kuba monetize urumva rero ibyo byose nta kuba mvuze ngo ni munsi ariko nanone ntago icyumweru cyangwa ibyumweru bibiri bishobora gushira ntarabona mwikiraka kimwe cyangwa bibiri urumva rero nibyo byabindi kuba nari mvuze ku munsi ntago bivuze ko ari buri munsi nyabona ariko nanone ibyumweru bibiri ntibyashira icyo kiraka kitaraboneka nuvuga ngo we wanze kwicara twari turi ku kazi kawe kazi kawe ukora ko kujya kagafotozi nyine ukoresha kamera y'amashusho amajwi ndetse ukoresha na appareil isanzwe fotora amafoto asanzwe ukayahanagura ariko tugira no ku bundi bucuruzi numvise ari nk'agashya ufite bwo gucuruza za YouTube nyine zamaze kuba monetize niko tubivuga urazifata ukazizamura zikaba monetize hanyuma ushaka kuyigura akaza akayigura hanyuma akayikomereza ubwo ukayikoresha neza wenda gakomeza kugwa amafaranga nkuko tubivuga twibaze ubundi kuki abantu bavuga ngo akazi kabuze kandi numva aho wajya hose domaine wajyamo yariyo yose nibi bya YouTube ntabwo narinze ko abantu bashobora kubijyamo ukaba ubucuruzi ushoramo ugamije kuzongo hari abantu batabyizera cyangwa se ngo babifate nk'aho ari ibintu bigize ariko buriya nkuko navuze ngo muri videography cyangwa se muri video production niho hantu hari amafaranga menshi ariko burana YouTube channel wabashije kuyikora neza no kuyiha agaciro mbese ukabukoreraho ibintu nyine biri fact bifite ireme ni ikintu gishobora kukwinjiriza amafaranga ku rwego ruri hejuru hahandi ushobora kuvuga ngo nje kwicara hasi niyo naba ndi gukora cyangwa ntari gukora amafaranga rero ari kujya kuri konte yanjye urumva rero ibi bya YouTube channel ni nacyo cyanatumye abantu benshi bagenda babishishikariramo icyerekezo cyanjye rero ndavuga nti ngomba kwizamura ariko nkazamura n'abandi nge rero ntago mbikora nko kugira ngo mbe nyamwigendaho nikubire intego yanjye nibura niyo kuvuga ngo umuntu wese w'umuhanzi cyangwa se ukora ibintu bitandukanye by'ubucuruzi bwo kuri YouTube yakagombye kuba afite channel imonetize yatangiye guhembwa iyo rero niyo ntego yanjye yo kuvuga ngo nibura umuntu wese ufite ubucuruzi akorera kuri YouTube ajya bukora ariko afite channel imonetize nibatera imbere burya nawe uba wateye imbere kuko urumva nkanje nkuko nabivuze nanjye YouTube channel ndayifite ariko urumva niba unteje imbere ejo ushobora kuvuga uti wenda uri umubyeyi uranteza imbere ntago ari njye uteje imbere njyenyine kuko nawe ejo ningufashiriza umwana kuzamuka nawe burya ubuteye imbere kandi ugatera imbere binyuze muri njye hanyuma reka tugane ku musozo w'ikiganiro nyira ngo watubwiye ibyo ukora byo kuba gafotozi ufata timu yawe ugaheka kamera ugafata kamera yawe ukora amashusho ukagenduka kamera ugafata appareil isanzwe ukagenduka ukayafata twumvise ubwo bucuruzi nabwo tunyuzemo buri umuntu wabashije kugera kure bitubwiye amafaranga ukorera buri munsi rwose buri munsi ntabwo nshobora kubura amafaranga ninjiza washyira mu kwezi bikagenda ugakubita amafaranga ejo yamaze 200 na uri umuntu wihangiye umurimo ariko ubikura ku ikoranabuhanga nyine abantu ntibakajye no kuri izi mbuga za YouTube ngo bagiye kureba bya bintu wenda bibatwara n'umwanya ahubwo ntayikoresha
ashaka amafaranga nicyo gihari arebe ukuntu nyine yakora nkuko nguko we wakoze ukavuga uti iyi nginda izamura kandi iraba monetize ima amafaranga ugashyiramo imbaraga gutyo ukabikora ugamije kubona ifaranga nakazi wihangiye rero nabandi bajya batubwira bati uyu muntu yadufasha yaduha inama cyane kikorana muhangarira ahantu hose foji iragera ahantu hose noneho abantu kuri telefone ashobora gukoreraho ibyo nimwe bya YouTube ushobora kubikoreraho buri weekend abantu bafite ubukwe mu gihe ari ubukwe ari nwakena no kwiga no gutunganya na niyo video no gukoreza ndirimbo nawe akagenda akabikora hirya bikazamutunga nkuko nawe bigutunze nta kibazo abenshi bajya badusaba nimero za telefone reka tugusabuze bahe kugira ngo nyine uzabafashe kugira ngo nawe abone cyo gukora nako byadushimisha mwebwe kugenda mu bikora niyo mpamvu tugenda duca mu nyoga itandukanye buri munsi turahindura nayo mpamvu tugeze no mu gafotozi akameraman nyine ariko ukabufite n'icyo kintu kindi cyo gucuruza amashano ya YouTube bayi nimero za telefone nta kibazo nakuvangwa nimero nkoresha kuri call cyangwa se ukaba watwandikira no kuri WhatsApp ni 0 7 2 8 2 0 5 7 5 izo zose ni nimero ushobora kuduhamagara aho tukagufasha rwose kwiga ibyo bya video production kwiga gukoresha imbuga nkoranyambaga uburyo wazibyaza umusaruro ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye n'ubufasha bwose ushobora kudukeneraho abakoze cyane reka tugushimire tuzasanga byarakoze byarabaye ibintu biguha amafaranga menshi ariko n'ubu barebera yagwa nko kwabitubwiye nyine murakoze cyane kandi nishimiye ko muzagaruka Muzati mnaka kazi kugufotora kogo baga fotozi nako kama mafaranga menshi atingi wicho niba nikinjira mu mfuka ntekereza aravuga ati sinshaka kwicara sinshaka kugira ngo nsabirize ahubwo ndashaka uburyo nkora ibi bintu kandi bineze imbere nawe rero utekereza uburyo ushobora gukora ibi bintu aho uri birakenewa buri munsi abashaka ubukwe bwabo gufotorwa abashaka za YouTube ni benshi n'abandi bashaka ko batunganya amafoto ese muri uburyo azajya byigisha gushaka kubyiga akajya kubikorera iyo ngiyo kwari kubereka ko burya utekereza cyane niyo waba ufite akazi ukora nk'agafotoza ariko ugatekereza n'ibindi nk'aka kantu yatekereje ko gucuruza ama YouTube yaba imonetize akayashinga ubwe akayakurikirana hanyuma akazagira igihe akayicuruza ariko bihumvikana niba ibamonetize nuko aba yabikoze uburyo bwa kinyamwuga hanyuma rero bikarangira yiteje imbere akubwiye ko amaze kugura ibikoresho abiri mu mamiliyoni amaze kugira imitungo ibi byose ni ugukora kandi atekereza n'uburyo yakwihangira akazi nyine birumvikana nawe rero tekereza neza urebe ikintu wakora gishobora kukwinjiriza nicyo buri munsi tubabwira twina duhindura tujya mu kazi gatandukanye tureba wabashije gutekereza kugira ngo nawe urebe icyo watekereza gishobora kuguha amafaranga ejo cyangwa se ejo bundi gishobora gutuma guhanga umushinga ukaguha amafaranga ejo cyangwa ejo na utarinze uvuga ngo icyo gukora cyabuze kandi cyo gukora bihari abantu batekereza buri munsi nawe ujye ubagenderaho abo tugiye tuganira ejo nawe uzabona icyo gukora kiriho cya kiganiro kazi ni kazi nyine radio Rwanda ukomeje gutega amatwi nyabandi P7 hano Kimironko muri aka karere ka Gasabo ahasigaye bari gutekereza mwese uburyo mwashyiraho imishinga igendanye n'ikoranabuhanga cyangwa se niyo yaba itagendanye naryo ariko ikaba ishobora kubatunga kubazanira amafaranga buri munsi Biar kita kulit mengesir ya.